Yes, ishuri ryamaze kuboneka. Waba wifuza provisoire mu gihe cy'iminsi 3, waba wifuza provisoire mu gihe itarengeje iminsi 7, waba wifuza kwiga byihuse cyane nk'igihe ufite konji, ese waba wifuza kwiga muri weekend honyine? Ishuri ni rimwe. Shaka mwarimu Lucky, niwe wenyine yagufasha. Akorera i Rusizi mu murenge wa Bugarama, i Kigali mu murenge wa Rwezamenyo ahitwa kuri Tapis Rouge i Nyamirambo. Waba wifuza gutsinda ukoze ikizamini cya moto ukoze rimwe gusa, nta wundi mwarimu, ni mwarimu Lucky wenyine. Waba wifuza gukorera ikizamini cy'imodoka automatique, manuel mu gihe gitoya, ukiga iminsi 15 aribwo wize gushyiramo kontake mu modoka kandi ugatsinda udasibiye, nta wundi ushobora kubigufasha. Shaka mwarimu Lucky. Gutsinda niyo ntego, gutsinda nicyo gitanga icyizere cyonyine cy'ubuzima bw'ejo hazaza, nicyo gitanga icyizere cyonyine ko uri umuhanga. Iyo utatsinze rimwe na rimwe wikiye kugira ngo ntabwo uri umuhanga, kumbe uba wahuye n'abarimu batamenyereye ibyo kwigisha. Niba washatse gukora vuba, niba ushatse gutsinda byihuse, shaka mwarimu Lucky. Niwe mwarimu wenyine wizewe muri iki gihugu cy'u Rwanda, niwe yakwigisha ibintu by'ingirakamaro, hanyuma ukazakora ubuzima bwawe bwose ufite icyizere, ufite confidence. Hanyuma waba unkeneye wahamagara kuri nimero 0789602595. Muri Rusizi dukora ahitwa mu Bugarama, ahitwa muri ahazwi nka Cité, ni umurenge wa Bugarama. Hano i Kigali dukorera mu murenge wa Rwezamenyo ahazwi nka kuri Tapis Rouge i Nyamirambo. Iyo nimero ya 0789602595 twagufasha. Murakoze, muze mwiyigire kuko nibyo bikenewe ku isoko ry'umurimo. Ciao ciao.